Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sida. Tubahaye ikaze mwese nanone ku Kwizera Yesu TV. Ndi Clement Bajimahe, turagukunda turakubaha cyane, wowe rubana natwe Kwizera Yesu TV. Hagati aho ngaho nkuko tugenda tubagezaho byinshi bitandukanye, tugiye kuvuga ku kintu kidasanzwe cyangwa se ni gishya muri iyi minsi ariko gifite indi sura nkuko tugenda tubyumva hirya no hino. Tugiye kuvuga ku kintu cyitwa ivugabutumwa rikorerwa kuri za YouTube, kuri murandasi. Iri vugabutumwa rigenda rigaragara kuri social media, ese rimaze iki? Ni ngombwa? Ese ari cyo bihindura? Dushaka kugaragaza ese rifite umumaro mu buryo umwe kubundi cyangwa se nta mumaro rifite mu buryo umwe kubundi? Twabatumiriye Pastor Claude. Pastor, ikaze ku Kwizera Yesu cye. Urakoze cyane. Umumaro y'Imana bari nawe kandi umumaro y'Imana bari n'abadukurikiranye bose kuri Kwizera Yesu TV. Turasuhuje mwese yo muva mukagera, mukore subscribe kuri Kwizera Yesu TV, mukanda aho hatukura, hanyuma mukore like n'igikumwe cyanyu kugira ngo mujye mukomeza kwitegereza Kwizera Yesu TV n'amagambo meza Kremba Bagemahe n'ibigano byiza bagezaho. Kandi ngushimire rwose, ndabona hari impinduka turimo turabona. Kuzibona hehe? Turazibona kuri Kwizera Yesu TV. Okay. Pastor wambaye neza. Urakoze cyane, nawe wambaye neza. Ariko ujumanura ariko natwe ujye udufata twese ba. Udushyiramo natwe tugaragare bataza. Pastor wambaye neza cyane. Urakoze cyane Bagemahe Crema. Nawe wambaye neza. Urasobanutse kandi urasobanukiwe. Urakoze. Iyo ni imvugo tujya tuvuga. Turi inyuma yo tubonye turi kumwe n'umusaza. Umusaza. Yego kabisa. Urakoze cyane rero Pastor Claude, turakwishimiye cyane. Duhurukanye tugenda tugurwa ibiganiro bitandukanye. Mu buhamya tuzagaruka nk'uko wabyijeje, benshi tuzagaruka tuvuge ku buhamya cyane cyane ku cyitwa divorce. Tuzagaruka tuzabivugaho. Hanyuma muri iki gihe iyo tugendeye no hino abantu baravuga ngo ngwewe ngo rivuga tumwe gaje kuri YouTube ngo rizadukoraho, ariko bagashaka kuvuga cyane cyane bagaragaza ngo abantu bagenda bashaka guhatwikira, bashaka kwiyamamaza, bakavugira ibintu bimwe na bimwe bagasanga bagiye no kuvuga n'amabanga amwe n'amwe y'ingo zabo. Ubwo turi kuvuga butumwa tuvuge rya gikristo nanone ntacyo bitwaye. Ariko rero kuri Kwizera Yesu TV n'undi nabivuzeho, nabivuzeho ndi kumwe na Pastor Mutesi, na Poso Mukabadegeriliani, na Bishop Brigitte, n'umupasteri witwa Francois, kuri Kwizera Yesu TV n'ubundi bariho. Icyo kiganiro kiriho. Kuri ubu ngubu rero mfite indi ntera. Mwabivuze byo gutwika ukimanukira byari bitaravuga izo mvugo. Oya, urumva hagomba guhira rimwe. Hagomba guhira rimwe. Hagakongoka, hamara gukongoka, nyuma ba uruhira rugasigara rugaragara rusa neza. Irivuga butumwa se rikorwa kuri YouTube rifite umumaro cyangwa nta mumaro rifite? Irivuga butumwa rikorerwa kuri YouTube rifite umumaro cyane cyane ku bantu bari ahantu batabasha kugera mu nsengero. Hari abantu busanga, hari abajya bamagara bakavuga Pastor tujye dusengana, twigane ijambo ry'Imana. Ahantu ndi muri Amerika nta rusengero ruhari, ahantu ndi mu Faransa nta rusengero ruhari, ahantu ndi mu Busuwisi nta rusengero ruhari, ahantu ndi mu hanaha mashyamba hanaha dutuye hanaha mu mashyamba nta bamisiyoneri barahageza urusengero. So iyo tugira ubuntu nkagira ama megabyte, so mbona internet, hanyuma nkakurikirana ibiganiro byanyu bitambuka by'ijambo ry'Imana kuri YouTube. So urumva rero hari abantu rwose iri jambo ry'Imana ritambuka kuri YouTube ubona rifitiye akamaro kenshi, kandi mu by'ukuri tunashimire na Dr. Silas Kanyabigega kuba yarahisemo gushyiraho igihe gisa nk'iki, agashyiraho n'izina ngo Kwizera Yesu TV. Nuvuga ngo ni televiziyo yo Kwizera Yesu. Hari izindi televiziyo usanga ziriho amatiku, usanga bamwe bashyizeho ibyobokamana, ejo bagiye mu matiku, ejo bagiye mu guterana amagambo bya bindi. So ugasanga ariko iyi ni televiziyo y'umurongo yo kwigisha, guhanura, gucyaha. Paul yaravuze ngo nuko mucyahe muteshe. Rero urumva iyi ni televiziyo yo gutanga inama, byagenda bite mu iyobokamana, byagenda gute mu murimo w'Imana, umukozi w'Imana yakitwara gute, yahagarate ibintu nk'ibyo. Muri make urabishima?
cyane rwose ntacyo nenga oya abanenga abagaragaza ko hajya ho abantu baba pastoro n'abahanuzi n'abavuga butumwa bamwe babagabo abandi babagore ahubwo asanga rikosana ibintu bimeze nk'ibikabyo bya yamvuga none ngo ni ugutwika ukimanukira bese ni ugutwika ibi bintu byo gutwika ntabyo ubona wowe ku buryo ubona bamwe babinenga ariko nubundi nubundi ijambo ry'Imana riratwika kuko rifite inkota icyaye hanyuma rero ijambo ry'Imana nubundi riratwika riwotsa rifite inkota icyaye rero nubundi umuriro w'Imana uratwika iteka ryose nubundi umuriro w'Imana uratwika kandi umuriro w'Imana watwitse icyahiye kigomba gukongoka oya ntabwo ari umurongo nashatse kujyamo uri umunyo murongo udandukanye n'undi kuvuga ahanze aha bamwe bavagaragaza ibibazo bitandukanye by'abahajye bagashaka kuwatwikira nyine bakuburyo bavuga ibintu bimeze nk'ibikabyo ugasanga n'imyitwarire yabo bamwe aragenda kuba yamena n'amabanga rugo rwe ibintu nk'ibyo ugasanga aravuga ibintu bonda bisa nk'ibintu by'ibikabyo biremereye ibintu we ntabyo ubona uracyashimangira ngo mugubera twika mwewe mbwira ntabyo ubona mbo ntabwo harabibwira yuko kumena amabanga y'urugo rwabo aribwo ariko gukira iteka buri umuntu atavuze ashobora guherana guheranwa n'ibikomere byo mu mutima rimwe na rimwe yabivuga ugasanga biramufashije gusa hari aho kubivugira hari naho kutabivugira rero mba numva urugo rwawe naraye gutya byagenze gutya rimwe na rimwe hari n'uzavuga ati nasabye umugore mu buriri yanyimye kuri social media kandi ibyo ntabwo byakabe biza hano ibyo ni kandi arabasabana bakimana aya ni amabanga cyane rwose aya ni amabanga y'urugo kandi akwimye ntabwo wamufata ku ngufu kuko itegeko ry'u Rwanda mu mategeko aha n'ibyaha mu Rwanda harimo itegeko rihana umugabo afashe umugore ku ngufu mu gitanda urumva rero ibyo nabyo hari ibyo kwitondera hari ibyo kwitondera ariko twavuga ngo urugo rwawe ntabwo waruzana kuri social media urugo utunze uyu munsi watse uyu munsi ntabwo waruzana kuri social media ahubwo urugo rwawe ruba mu rugo ruya mu muryango iyo byanze ni mu muryango bya kwanga mukashyira pastor harabavuga ngo izi YouTube nazo zadukoraho kuko tugenda dutara amakuru tukavuga ibigenda n'ibitagenda cyane cyane ku madini amatorero abakozi b'Imana niki ubibona ute iyo bigenze gucyo kandi hari kuvugwa nubundi ari babavuga butumwa ari kuvugwa urumva Bibiliya avuga ngo muzamenyera ku mbuto zabo bera kandi Yesu aravuga ngo ndi muzabini njye muzabibu ukuri namwe muri amashabi nuvuga ngo rero arangije aravuga ngo nige munyu w'isi umunyu nukawuka waba ukiryoshyejwe n'iki wakayutse rero dukwiye kuba umunyu uryohera abantu bose dukwiye kuba umunyu uryohera isi nubwo nta nubwo tutayiryohera ijana ku ijana ariko tukwiye gukora ibya Kristo Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo nuko mugende nk'uko yagendaga ngo nuko mwiboneze nk'uko ngo waboneye rero ni byiza ko twiboneza ni byiza ko dukora nk'ibyo Kristo yakoraga tukagerageza tukamwigiraho Petro yaranditse aravuga ngo ni mumwemere niwe buye ryanzwe n'abubatse ngo ariko ku mana ryaratoranyijwe rero twemere iryo buye riduhondagure ridukubite hanyuma nitumara kuryemera tuvuge ngo ni ibuye rikomeza imfuruka nirimara kuduhondagura rikatunoza neza tuzaye tuvuga ngo ni ibuye rikomeye rikomeza imfuruka ku mana ryaratoranyijwe nubwo ryanzwe kububatsi bo mwisi ariko ku mana ryaratoranyijwe abubatsi bo mwisi n'abapagani abubatsi bo mwisi urumva nuko uvuga ngo se nusanga umuroza aruga nawe ukaroga nusanga umujura yiba nawe ukiba nusanga umusambanya asambanya ugasambana nawe nusanga umusinza asinda nawe ugasinda nawe nuvuga ngo se uzamwigisha iki uramubwira ko inzoga ari icyaha uramubwira ko ubusambanya ari icyaha uramubwira ko kwiba ari icyaha kandi nawe wabikoze mwabifatanyije ahubwo kereka umubwiye ati twihane harakoze cyane vuga butumwa afite leta y'u Rwanda igize gutya ibona madini n'amatorero amwe ameze nk'akajagari abapastoro bamwe bari kujagarika ugasanga bari kwiza abantu mu nsengero bari kwaramo ibidakorwa bari gukora ibintu ugasanga mbese byageze bakajagari bigira igihe bayagabanyamo kugira ngo batangire umurongo wo kuba basaba ibyangombwa ndetse bakore banazwi ubu buryo bwo kuvugira kuri za televiziyo online cyangwa kuri za YouTube so uburyo mwaba mwarakoze nk'abapastoro bwo guhindurira insengero zanyu kuri YouTube mushaka amaturo musaba amaturo abantu batandukanye ahubwo ngo bikagira no kuba diaspora ya urabona jobona hoze ngana n'umuntu umwe arangwa ati yewe TV1 impamagaye na isimbi kampamagara ati nakitaba isimbi sinakitaba TV1 ndamaze ntese kubera iki ati kuri TV1 sindi buboneho abantu bameze nk'abakwisimbi
ndabaza ntese ni simbi gusa atoye ikinyamakuru cyose cya YouTube icyo kuri YouTube cya murandasi ati cyo ngicyo rwose ni ikinyamakuru gisobanutse so urareba ugasanga rero ariko uziko ari nibigando bimwe na bimwe ama televiziyo asiga yabuze kubera ko bitambuka ku mashusho media ya za YouTube rero ugasanga itangazamakuru ryo kuri social media ni itangazamakuru navugamo ibice bigeze kuri bibiri igice cya mbere nirubaka igice cya kabiri rihuza imiryango ubundi ugasanga abihebye bakiri umunezero hari umuntu ubushaka warugiye kwiyahura ari hanze ari mu Burayi ariko yakumva ijambo ryavuzwe kuri social media nko kuri Kwizera Yesu TV akavuga ati singipfuye buryo uyu nguyu byamugendekeye gutya kubwo ubuhamya bwe numvise yewe nari ngiye kugura side ntayo nyimweye nari ngiye kwimanika sinkimanitse nari ngiye gusimbuka etage ngo ngwe mpfe nsinkibikoze kubera ko numvise hari uwababaye kundusha rero iyo umuntu nuvuga ngo itangazamakuru ryo muri social media ryo kuri YouTube hari aho rivana abantu hari n'ahandi ribageza hari n'irindi rero risenya hari n'itangazamakuru risenya aho uzasanga abanyamakuru basenya ubwabi igihugu cyabo bavuga ibitavugika ugasanga umuntu aratema igiti niho gutema igiti ukicaye munsi kandi cyarageze kikaza kikakumena umutwe kikaguhitana umugongo rero urumva itangazamakuru ryo kuri YouTube ririmo ibice bigeze kuri bibiri yego ibyo bivuze ni byiza byisobanuye ariko reka ngaruke ntabwo ari insengero mwaba mwarahinduriye kuri za YouTube nyuma yuko zafunzwe umukaba mwarazihinduriyemo zikaba insengero zinabafasha kuba mwabona ya maturo mbanumva atavugwaho rumwe n'abayasaba ku mbaraga n'amaturo bamwe batangwa sanga ntabwo ari insengero mwahinduriye mu bundi buryo ya jambo ry'Imana iravuga ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange muzakingurirwa urugero rwiza rucugushije kandi ruringaniye urwo mugira muri rwo muzagererwamo hanyuma ikindi ihamagara niyo kwizerwa yaduhamagaye niyo kwizerwa rero hahamagawe benshi hitaba bakeye rero hari bamwe nkuko amabwiriza ya leta yabisabaga harabo yasabaga ikibanza kuba cyujuje mezirizi nizi harabo yasabaga kuba urusengero rumeze rufite isuku mu buryo ubuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi umwe muntu agasanga rero atakibishoboye agahitamo kubihagarika agerangiza agahita yoboka inzira ya YouTube barahari benshi barahari ndabazi benshi gusa ubikora bikunze azagororerwa yaba byakorwaga neza mu buryo buri bwiza kandi ku buryo bushimwa n'Imana n'abantu abantu bo nta wabanezeza umunyarwanda yabyaye Yesu umuntu mwana amwita nta munoza nta wanoza abantu iteka nkuko bikwiriye ariko byibuza tukagerageza kugira ngo tugire icyo dukora Yesu niwe muzabibu natwe turi amashami rero zambuto zitweraho zituruka kuri wa muzabibu nizo tukwiye gusandaza kwerekeza mu bantu kugira ngo bavuge batari uko biri kose social media YouTube channel hari cyo yakoze mu buzima bwacu rero nira nitsengero zahimukiye nyinshi zagiye yo hari n'izikora ariko usanga nazo ubwazo nazo zaragiye kuri YouTube channel nazo zifite abakristo kuri social media rero numva icyo dukwiriye gukora ahubwo nk'umurimo w'Imana abakozi b'Imana ni urukundo Petro Paulo yaravuze ngo urukundo rurihangana rwizera byose rugundira byose rurihangana ariko twe ntitwihanganirana icyo ni kimwe ni bya bindi wavuze byo bakoze b'Imana urukundo rurihangana rwizera byose rugundira byose rero umuntu umwe yaravuze ngo niwumva abantu 9 bakuvuga ntuzaje kwisobanura ngo uzabaye umuntu wa 10 niwumva umuntu umwe akuvuga ntuzisobanuza abaye wa kabiri yaba ibintu nk'ibyo byavugwaga bikubahirizwa byabara karusho okay hanyuma Pastor Claude umaze kugera mu bihugu bitandukanye byo kwisi umaze kugenda mu bihe bihugu wabonye social media yabo za YouTube zabo zimeze ivuga utumwe kuri YouTube zabo zimeze guterite zitera imirite imbere kurusha u Rwanda cyangwa u Rwanda rwatembere social media zitandukanye navuga nk'izo muri Tanzania navuga izo muri Kenya navuga izo muri Kenya navuga izo mu Burundi inyishi ziteye ariko ziteye imbere cyane ishusho media iteye imbere kuri YouTube channel ni Tanzania na Kenya ubona bo babikora gute rero babikora gute kuri YouTube ubwo turi mwivuga butumwa kandi turusatira n'umusozo uburyo bikorwa no buryo igihe batumira matumirwa ni nkuko mudutumira namwe ariko mu buryo umutumirwa agomba kuba afite hari ikiganiro nyirizina aba umutumirwa n'umunyamakuru wabagomba kuba baganiraho mu byobokamana
batavanga vanga rero usanga social media nyinshi zitagira umurongo za hani wacu zidafite umurongo umwe zigenderaho rimwe usanga yahamaga umukozi w'Imana rimwe arabwiriza rero uzasanga yazanye umuko arimo arateranya abakozi b'Imana umunyamakuru wakabaye kandi avuga ko ari yobokamana ariko arazana abasenya handi abasenya abandi hazi ibyo rero ugasanga nabyo biri mu byica umurongo w'ijambo ry'Imana no kuvuga ngo niba uri umukozi w'Imana ukaba ufite contenti ya chano ya wigenderaho wakaba ikomeza muri yo chano muri uwo mujyo muri uwo murongo kuruta guhindagura buri gihe no muntu navuga ati ndashaka kureba chano ya politique avuga ati ibyo byose ndajya kuri chano ineye navuga ati ndashaka ijambo ry'ubugingo rihumuriza umutima wanje avuga ati ndajya kuri Kwizera Yesu TV Kwizera Yesu TV niho ndi busanga amagambo ahumuriza umutima kuri Kwizera Yesu TV ndahasanga amagambo atanga ihumure amagambo afasha abababaye rero nkuko ijambo Yesaya yavuze ngo muhumurize abantu banje mubwire amagambo yurutse imitima mubwire ko iby'intambara n'impuha bishize ngo mubwire abiyerusalemu ko guhana kwabo bakubabariwe ayo niyo magambo akenewe mu gihe gisa nk'iki ntabwo uruha kenewe amagambo chano zivanga vanga ejo papa papa pa ejo dasenya karema bagemahe uri uramuzi karema bagemahe po nta kigenda rerere so ugasanga umuntu abwiriza undi kuruta uko yabwiriza Kristo Yesu urako dusatira umusozo turanasoje pastor kuri wowe nowe butumwa uratanga ku bantu bakora ivuga butumwa kuri social media nyine bakabivanga vanga ugasanga bashaka kwiyamamazaho kwamaza Kristo ugasanga bari gushaka kwivuga ibigwi kugira ngo babone uko bakamaturo bamwe bakajya no kuvuga ko bakennye basa n'abasabiriza urabahuwe butumwa mu byukuri wigeze uvuga uti social media zisa naho zasimbuye insengero kuko ibikorerwa mu rusengero nibyo bikorerwa kuri social media hari amaturo abantu baraturisha ari icya cumi abantu basabira icya cumi rero numva uyu munsi wa none umuntu ntakwiye kuzana umubabaro we kuri social media ahubwo akwiye kuzana Imana akavuga Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose yahanze isi ya indi Pawulo yavuze ngo nuko ubwo Pawulo yageraga muri Atenayi yasanze icyapa cy'Imana itamenywa cyanditsweho Imana itamenywa Imana itazwi asobanura muri Atenayi arababwiye ati yemwe bantu ho muri Atenayi ubwo nageraga iwanyu nasanze icyapa cyanditseho Imana itamenywa itamenyekana none nje kubasobanura Imana imenyekana Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose igashyiraho imipaka y'ibihugu iyo niyo nje kubabwira ageze ku murongo wa 30 w'icyo gice cya 17 mu byakoze n'umwa ku murongo wa 30 aravuga ngo nuko iminsi ya kera Imana yarayirengagije iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije noneho Imana itegetse ko abantu bari hose bihana iminsi yo kujijwa bagemahe wabyumvise nuko iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije ariko noneho itegetse ko abantu bari hose bihana iminsi y'ubusambanyi iminsi y'ubusinzi iminsi y'uburwanyi iminsi y'amacakubiri iminsi y'amoko iminsi yo gutukana iminsi yo kutemerana iminsi yo kurwanyana iminsi y'uburyarya iminsi y'uburiganya iminsi yo kuvuga ibyo tudakora iyo minsi y'uburiganya n'uburyarya n'ubutindigasani byose ibintu by'ubujanjajanje bikorerwa mu murimo w'Imana byose Imana yarayibyirengagije ariko noneho itegetse ko abantu bari hose bihana bihane ni bihane bihereye mu bashumba ba pastor aba bishop n'aba potre n'abaki bose bavuga butumwa bakunda gusa n'abahanganira kuri za social media urababwira iki bisa nkaho bareterana amagambo baba ba pastor babagore cyangwa abagabo basore n'inkumi gurutse urabwira iki ntuje kure nange bibimbaho bijya bimbaho mu guterana amagambo byambayeho ntabwo nibuge kuvuga abandi nange nisize umunyarwanda umubwiriza butumwa yarabwirije ati ningubwira ngo nimubona mbatunze intoke ebyiri uru nguru n'igikumwe umenye ko eshatu nanjye zindeba so rimwe na rimwe hari umuntu uza kuri social media ugasanga ibyo avuga bihabanye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga aho wakaba icyo bita kuvuguruzanya niho uzasanga abantu bati abantu baraterana amagambo abantu baragira gute ariko buriya guhangana ni ibintu bituruka kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe guhangana bituruka kwa guhangana ni ikintu gituruka mu itangiriro Yakobo na Esawu barahanganye icyo kintu cyumva neza Yakobo na Esawu barahanganye bahanganiye mu nda bageze no ku isi ubwabo barongera barahangana uburiganya bageze ku isi uburiganya bubaho kandi teka uburiganya nibwo buzana intambara kutumvikana kwa bamwe niko guteza intambara hanyuma
uburiganya burakomeza bugera kwa Labani nyirarume wa Yakobo kwa Labani Iharani ageze ipadana rambu kwa Labani aho ngaho rero nyiraburume Labani ariganya Yakobo intama mu amasezerano bari bagiranye ntiyubahirizwa biragenda Labani amuriganye ariganya intama Yakobo biragenda gera naho Yakobo agera hasaba umugeni sebukwe ari we nyiraburume Labani asaba Rasheli yemererwa Rasheli amazi imyaka 7 kuyitendera cyangwa se ubwo tuvuga ngo ni impano zari imyaka 7 kwari gukora imyaka 7 akabara koye ashoje imyaka 7 nyiraburume aramubwira ati reka da ntabwo njye ashingira umwana muto wakira umukobwa mukuru icyakoze amba kwemereye bose ongera utendere imyaka 7 yantuze ya Reya berumva arongera atendera imyaka 7 ya Reya bivuze ngo uburiganya bwa buriganya bwaturutse kwase bwa buriganya bwaturutse kwase ariganya yariganyije mukuru we nawe baramuriganyije yakuba yariganyije umurage Yesawu nawageze kwa nyirarume Labani Labani nawe aramuriganya mu yandi magambo rero ibintu byose bigenda bisiba atendera umugeni umukobwa mwiza baje kumuha umukobwa bamuha umukobwa upfu Reya bamuha Reya nyuma yaho ariko aronyera atendera n'imyaka 7 ubwo ibaye 14 noneho umva uburiganya ukuntu bugenda muri babana Yakobo yabyaye nabo baza kujya gutasha ubu ndimo namanuka bajya gutasha bagezeho Yosefu aza kurota n'inzozi agera igihe cyo gutaha azirotorera se na bene nyina biravuga ngo nuko bene se baravuga ngo ngo ashaka kuvuga kuzadutegeka se ariko reka nkubwire mwene data ngo humuri cy'Imana yavuganye nawe kiruta icy'abantu bavuga ijambo Imana yakuvuzeho bagiye mahe ritandukanye n'amagambo abantu bakubwiye hari ijambo Imana yavuze ku buzima bwawe kuva kera iryo jambo rizasohora bategereze kuza rizaza ngo kuko ibyahanuwe ntibizatinda kuza ko rizaza ntibizatinda rero iryo jambo ryaho tuba yaravuze ngo incyakora tumenye dufite ijambo ryahanuwe ngo kandi rurusha ibintu byose gukomera dufite ijambo ryagize gute ryahanu dufite ijambo ryagize gute nyamara dufite ijambo ryahanu iri jambo ryahanu rero niryo tuma turuvugira kuri social media ya Kwizera Yesu Tv iri jambo ryahanu ryo ryatumye Dr. Kanyabigega akira Kwizera Yesu Tv iri jambo ryahanu birashoboka ko Imana amubwiye kuva kera ndamubwira ngo nzakwamamaza ubuse uwicara hano wese aravuga ngo suje Pastor Kanyabigega uje wese ngo Pastor Kanyabigega undi wese ati ndasuza madam Pastor Kanyabigega so urumva rero nyamara dufite ijambo ryahanu nyamara rirusha ibintu byose gukomera hanyuma babanda ba Yakobo baragenda na Yosefu ageze muri Egiputa nyuma yo gufungwa kwe nyuma yo gufungurwa kwe nyuma yo gushaka kanabyara abana yabyaye mu gihe cyo gutanga umurage bakabaye ufatwa n'umwana mukuru ufatwa n'umutoya Yosefu nawe ndi kwabigenje mu itangiro na niko byanditse so mu itangiro 41 urumva rero uburiganya bwatangiye kera iyo twinjiye mu ntambara iyo twinjiye mu guhangana Mose yahanganye n'abanyegiputa umwana namwica nyuma yaho Mose aragaruka agarutse muri Egiputa avuye agarutse nanone kugira ngo azacyure ubwoko bw'Imana Imana yaramaze kumuhamagara mu gihuru cy'akumuriro imubwiye ngo yewe Mose Mose kwetura inkweto zawe kuko uhagaze nahera Mose atambikishwa no kubireba hari ibintu rero umuntu tureba agiye gutambikishwa no kureba hari ibintu Imana yamubwiye kuva kera agiye gutambikishwa no kureba igitangaza Imana yamuvuzeho agiye gutambikishwa n'ijambo Imana yamuvuzeho hari amagambo yavuzwe hari ubudode bwavuzwe hari abanzi babaye benshi ntabwo Imana yitaye ku banzi bawe ntabwo Imana yitaye ku magambo yavuzwe ntabwo yitaye ku bakurwanya ahubwo icyo yitayeho n'ijambo yahanuye kuva kera ku buzima bwawe data ijambo Imana yavuze niryo rigiye gusohora vuga ngo mina ariko bagima uzukuru ufite irwo ryiza amena pastor amen haleluya rero ijambo Imana yivugiye ubwayo iryo ngiryo niryo rigiye gusohora rigiye gusohora ku munyarwanda rirasohora ku mugande ku mutanzania ku munyakenya ku mukongo man rirasohora ku mwana uri muri Amerika muri Canada muri Australia rirasohora kuri muri Kingdom muri mu Bwongereza rirasohora muri Shengeni ahariho hose hari ijambo nyamara mumenye yuko haleluya dufite ijambo ryahanuwe kandi rushe ibintu byose gukomera he data ibyo rifite inkoti ni inkoti ifite ubugi he umva hari ibintu biba bizamo rero icyo ndakuvuga
Iyo dusomye kuva ibice byaho 17 tuhasanga Imana ihamagara Mose iramubwira ngo hindukira urebe inyuma Abisiraheli abamareki batangiye kwica Abisiraheli. Imana iramubwira ngo genda ubwire Yosua atangize urugamba. Urugamba rero iteka Imana yemera guhangana. Imana yemera kurwana. Imana rwose Imana yemera na Dawidi kajya guhangana ajya kurwana. Rero kurwana Imana irabyemera guhangana Imana irabyemera upfa kubuhanganira ikintu kizima kandi gifatika uhanganira ukuri. Arakoze cyane pasteli twavuga ku kibazo bibazo bigenda bigaragara ivuga butumwa ryo kuri social media niba rifite umumaro cyangwa ritabufite ibigenda bihagarara bihagaragara atubwiye byinshi turagushimiye cyane muri make kubwirwa byabaye igisubizo ro ku bantu kuba abantu babwiriza kuri YouTube channel oya ni igisubizo kandi ni igisubizo kizima YouTube channel harabo yubakiye amazu YouTube channel harabo yashingiye amakwe YouTube channel harabo yahuje utarufite umugore yabonye umugore utarufite umugabo yabonye umugabo avuga ngo yatumye babanya namakuru cyane so abantu bose wo icyambere namakuru hatari amakuru haba hari ibibazo rero ahari amakuru ibintu byose biramenyekana hari amakuru nta kintu na kimwe kiyobekana rero YouTube channel ni nziza kubayikoresha neza abayikoresha nabi nabo nimbi Pastor Claude twagushimiye akoze kwitabira utumire rwacu ku Kwizera Yesu TV. Urakoze cyane Imana y'amahoro ibaho umugisha. Hari umuntu wakenera kumvugisha telefone ni 0781 15 1597 tunababwire ngo dufite na group WhatsApp yitwa Kwizera Yesu na Unity TV. Iyobowe na Dr. Kanyabigega Silasi mwareba kuri iyo nimero iraho ngaho mukamwandikira mukavuga muti mushumba natwe turifuza ko mudushyira muri groupe y'ijambo ry'Imana ritambuka buri munsi kuri telefone nababwire ko dufite Kwizera Radio Kwizera Radio online ariko uziko ngara mujini muri Tanzania hari radio yitwa Kwizera ntayo wari bwumve Tanzania hari Kwizera ni ikintu gikomeye cyane hanyuma rero Imana ibaho umugisha data turagushimye mu izina rya Yesu wera wa Isiraheli Imana ikomeye Imana igira neza shirwa hejuru uramye himbazwe ku minimo n'imitangazo ukora dusabiye Kwizera Yesu TV na radio Kwizera abakurikirana ikiganiro bose reka bahabwa umugisha nawe urakoze wera wa Isiraheli nyagora ku ngoma Imana ganza kandi utegeke dusabiye umugisha Kirema Bagemahe umusange n'umuryango we umugire neza umuzamure mu ntera kandi kigitangazamakuru kizaba igitangazamakuru kidasanzwe gikiza imitima ya benshi benshi bazaruhukire muri iki gitangazamakuru cya Kwizera Yesu TV kameramani turamusenge niko tumusabiye umugisha n'umuryango we mwami Imana Kwizera Yesu TV ku cicaro cyayo ubuyobozi bwacyo bw'iki kinyamakuru bana nabwo uburinde kandi ubukomeze wamamaze intego y'ijambo ryawe ni mu izina rya Yesu Kristo twizeye amen murakoze cyane mwakoze namwe kubana natwe ibihe byiza turabakunda tuzongera tubagarure Claude mu buhamya bukomeye aho yaragiye kwiyahura kubera rushako rubi ubwo zatubwira byinshi kuri ibyo wakoze Imana igumugisha kandi namwe mwakoze kubana natwe ciao ciao Yesu niwe shuti yacu ni utwikora